Nongere mbasuhuze, bakunzi b'umuziki nyarwanda. Ngira ngo indirimbo mu buzima bw'umuntu, abayikurikiranye hari icyo yabafashije mu guteza no gukuza urwego rwanyu rwo rw'imicurangire kuri gitari. Uyu munsi rero turajya kwa Niyo Mugabo Firemo. Niyo Mugabo Firemo, umuhanga mu kugarata gitari, umuhanga mu kugarata gitari rwose. Yatuvuyemo aragenda, ariko ubuzima bumera rwose. Nyagasani turabizi neza ko yamutuje aheza, akomeza amusigasire. Yadusigiye rero akazi, yaduhaye amasomo, yadusigiye amasomo rwose tutakwirirwa tujya gushakisha ahandi mu buryo bwo kugarata gitari. Yadusigiye amasomo rwose, yari umuhanga mwiza mu kugarata gitari. Ngira ngo abakunzi b'indirimbo ze murabizi. Ni muri urwo rwego rero umukunzi wanjye cyangwa umunyeshuri yambwiye ati: "Rwose uzatunyuriremo mu ndirimbo ya Zirikana, wongere utwibutse Zirikana." Rero hano mfite accord ya ré majeur. Nk'uko mubibona mu kiganza cyanjye mfite ré majeur. Ré majeur ifitanye isano na si mineur, kubera ko si mineur ni gatandatu muri ré majeur. Iya, nk'uko nari maze kubivuga, ré mineur nyine ifitanye isano, ré majeur ifitanye isano na si mineur, ifitanye isano na si mineur. Nongera no kugusaba nyine gukora imyitozo yihuzamanota. Indirimbo rero ni Zirikana nyine, nkuko nari maze kuvuga ibijyanye n'ihuzamanota. Ihuzamanota cyangwa ihuzanzira mu manota, ngira ngo ni bwo buryo bwiza nabivuga mu ihuzamanota. Ré mineur rero, iyi ré mineur, iyi ré majeur plutôt, ré majeur ntabwo ari ré mineur, ni ré majeur. Ré majeur, kuko niyo mugabo yabicuranze, irimo mi. Ré majeur igizwe na ré, fa, la, ariko fa ikaba ari dièse kubera ko iyi ré iri majeur. Hariyongeramo rero mi. Amanota, ama accord arimo amoko menshi: hari aya majeur, hari mineur, hari mineur sept, hari ama les accords de septième, les accords suspended chord, accord ziri suspend, hakaba suspend kabiri na suspend kane. Hakaba accord ziri majeur sept, mineur sept, diminished chord, augmented chord. Accord zo ni nyinshi. Izi accord zose rero abanditsi cyangwa abahanzi b'indirimbo barazikoresha mu buryo bumwe n'ubundi kugira ngo melody zirusheho kuryoha cyane. Niyo mpamvu iyi ré ubona nyifashe, runo rutoki rwo hagati rufashe fa dièse, touche ya fa dièse hano, nkarukuramo ngasa n'urekuye, nkagenda ndugaruramo. Iyi mi ndi kongeramo rero iratuma iyi ré yanjye iba ré suspend. Nkuko nabivuze, intoki ebyiri zino z'iburyo zirakenewe cyane, ukeneye kuzitoza uburyo ukaraga urutoki ukabyitaho. Iyo urangije hano ufungira rimwe, ugakubitira rimwe iyi ré vide. Ré iri vide nari mpunze mikoro, iyi ré iri vide nari nkayikubitana na fa, fa dièse. Nibutsa ko accord ya ré majeur igizwe na ré, fa, la, iyi fa ikaba iri, fa ikaba ari dièse, ariyo ndekura umurya wa mbere nkawukubita ukampa inota rya mi, igatuma iyi ré iba suspend, ré D suspended 2. Kubera ko nyongeyemo mi, re mi, re mi fa sol la si do re. Kuri rwa rutonde rw'amajwi, re mi fa sol la si do re, mi ni iya kabiri. Rero nyongeyemo rero iyo re, ihita ihindura ishusho, ikagira indi nyito, n'iryo nota rya mi rigahita ribiha indi nyito. Niyo mpamvu agenda acuranga, yagaruka kuri fa agakubitira rimwe. Witegereze hariya hasi. Hano ngiye kuri mi, ariko mi mineur. Iyi mi mineur ndayifatisha urutoki rumwe, ndayifatisha urutoki rumwe, ndetse nyongeremo na sol. Iyi sol ya hano hasi, ibi ntacyo biyihinduraho, ni uko wenda n'ubundi muri mi, accord ya mi, bafitemo umurya wa sol uri vide. Nongeyemo iyi touche ya sol, ni uko mushyizemo sol yo hejuru gusa, ariko ntacyo bihinduraho, n'ubundi ni mi. Ngo ndacuranga nkajya kuri accord ya la. Ni la ifashwe mu buryo bwa la septième. Iyi sol ituma iyi la yanjye iba la septième, les accords de septième. Ubwo tuzagira igihe tunasesengura accord ziri septième icyo bivuze. Kuki nyine la iyo uyongeyemo sol, la igizwe na la do mi, la do mi, ariko iyi do ni dièse kubera ko ari la majeur, la do mi. Noneho la do mi iyo nongeyemo sol, ubwo ngize accord y'amanota 7. No, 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 ngize accord y'amanota 4, kubera ko nari mfite la do mi, nongeramo rimwe aba 4, ariko iyi sol iratuma iyi la iba la septième. Iyi sol iratuma la yanjye iba septième. Noneho ndongeramo na runo rutoki ruto, ndongeramo re. Iyi re nshyizemo nanone iratuma iyi la yanjye iba suspendue, ibaye suspended four, kubera ko re ni kane, la si do re ni kane. Ngira ngo ndi kuvuga byinshi cyane, ndimo ndabigira byinshi, ariko nanone wabyitondesha. Niba la uyongeyemo re, kandi la igizwe na la do mi, do dièse, ntabwo ari do isanzwe, ni do dièse, la do mi, cyangwa ni C sharp, la do mi. Nakoresheje igifaransa cyane, nakoresheje igifaransa cyane, ubwo nzajya ngerageza nabumva icyongereza nyuzemo. La do mi, la ni A, do ni C, ubwo ni C sharp, mi ni E, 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 re ni D, then ni sol ni G, sol ni G. Wakoresha icyongereza rwose muri hangana, nshobora kuba nakoresheje igifaransa cyinshi, ariko kandi ngira ngo target mfite ukwerekana ko ngira ngo urabirebera hariya ku ntoki. Accord rero aracuranga, iyi ni accord itangira iya kabiri. Urasabwa rero gutoza intoki zino zigarata. Kuri mi, wumva di zirikana, nkahita njya kuri mi, iyi si yacu, nkajya kuri la y'ameza, nkagaruka kuri re. Genda gake. Ukajya kuri mi, ukajya kuri ya la, iyi ni re iri. Irimo mi biyigira suspendu, ukajya kuri mi la septième irimo re yigira suspendu kane, ukongera ugatangira. Umva di, zirikana yuko iyi si ya mi, ibyo tubona ubu si byo bya kera, la twarumiwe. Chorus: zirikana, sol, la, re, la, sol, la, re. Zirikana gusa iryo banga, wihangana, wima amatwi aho ushaka kurya intambwe umaze nibwo butwari. Zirikana ry'umukuru, wihangana kumutegera. Ngira ngo urabona ko ndi kuva kuri sol, nkaza kuri la, nkagaruka kuri re, nkagaruka kuri la. Refrain ihera, cyangwa chorus ihera muri sol, la, re, sol, la, re, la. Ubwo rero genda utuze, ufate gitari yawe, utoze intoki gahoro gahoro. Ushobora no kubikora udafashe n'amanota. Nkwibutse ko re uba ufashe intoki ebyiri, umurya wo hasi utawufashe, kugira ngo ubone uze kwinjizamo. Itangira ari re suspendu kabiri, la, mi. Kuri la itangira ari la septième, ngira ngo rero kuri zirikana ibi byagufasha. Uramutse ugize ikibazo nko ku bindi nababwiye, wakwandika hasi muri comment, tugakomeza tukagufasha gutoza intoki zawe no gukuza uburyo bw'imicurangire yawe kuri gitari. Ngira ngo abambwiye izindi ndirimbo za Niyomugabo Philemon nazo tuzazinyuramo, nka Munsabire, hari n'izindi bagiye bambwira, zose tuzagenda tureba, tunyuramo, tuvuga ngo twabigarata gute. Ntabwo ari uburyo bworoshye. Niyomugabo rwose yadusigiye amasomo menshi mu buryo yacuranze gitari. Ngira ngo iby'uyu munsi reka tubisoreze aha, tuzasubira ubutaha. Ciao.